Ibigendanye na jenoside no kuyirokoka ku myaka 40 ngezemo, murumva ko atari imyaka mikeya. Wenda mbanje mbere yayo gatoya, jewe mvuka mu karere ka Kamonyi mu murenge witwa Mugina. N'ubundi nkuko byari bimeze mu gihugu hose, twatangiye ishuri muri primaire bari bafite ukuntu bahamagara Abahutu muhaguruke, Abatutsi muhaguruke, gutyo y'amacakubiri bakubwira mujya mwumva mu mateka babigisha barababwira. Nanjye nanyuzemo, ntabwo ndi mutoya cyane ku buryo nabibonye narahagurukijwe. Noneho ugasanga rimwe na rimwe muhagurutse nko mu ishuri muri Abatutsi nka 3 cyangwa 2, hakaba nubwo mugira n'amahirwe wenda mukigishwa n'umwarimu nawe we uzi umuryango wawe neza, kubera ko icyo gihe hari uburyo mwahaguruka muri bakeya, abandi bana bakabaseka. Bibaza kugira ngo mu ishuri ry'abana 45 bahagurutse bati Abatutsi muhaguruke, ugahaguruka muri nka 3. Ishuri ryose icyo ryakoraga no kubakwena, rimwe na rimwe bakabavugiza n'induru. Ugasanga mu bana mwigana umwana nta kwisanzuraho kubera ko azi ko uri Umututsi, kubera ko azi ko iwanyu muri Abatutsi, kandi bamubwiye ko Abatutsi ari abagome, bamubwiye ko Abatutsi ari inzoka, bamubwiye ko ari inyenzi, ibintu nk'ibi byose. Urumva uwo mwana utarona nabizi, wenda muzatangirana mu wa 2, mu wa 3 w'amashuri abanza muri inshuti, wa 4 ariko nimujya kugera mu wa 5 mwese mama utangiye kumenya ubwenge. Ntabwo simpamya ko ntago abajye twakunda abana batora ikipe bakinaga karere mu muhanda. Hariho n'igihe mwakinaga karere akanga kukubwira kubera ko azi ko uri Umututsi, akanga akakubwira ati kubera ko ari giye mu nyiri umupira wowe ntujyamo, umwana akakwirukana nyiri umupira. Kandi abandi wenda mwakinaga karere mwabaga musanga muyikina nta kibazo, ariko kubera ko atarazi wenda igice uhereremo, kuva icyo gihe yaba ari we nyiri umupira. Urabizi ko burya mu karere za kera nyiri umupira burya ntiwabaga afite ijambo rikomeye kubazi ibyo bita karere ko yakinwaga. Burya rero byaje kugira aho ngaho nabyo bigera mu bana, muri abo babyeyi bakwizaga iyo ngengabitekerezo yageze mu bana babo, ku buryo nabo bageraho nabo biba bajyamo ko akumva ko akakwangira icyo kuri Umututsi. Tubana nabyo gutyo kugeza no muri za segonderi. Ariko muri segonderi umuntu yabaga yaramaze kuba mukuru, akamenya uburyo agenda bihungahunga gahoro gahoro, nawe ukagenda uca akenge, ukamenya uwo ugomba kwirinda, ukamenya uwo ugomba ikibazo kivutse ukamenya uko ugomba kucyitwaramo. Nkanjye segonderi nayize ahantu bita Korea Groupe Scolaire du Mont Kigali ya Pasi, none nayize hano i Kigali. Ibibazo twahuye nabyo mbere na mbere nabwo nakomeje kwiga mu ishuri. Turi abana b'Abatutsi bake cyane, ukabona ntabwo ho bashobora muri segonderi ho bashobora kutagukwena gutyo, ahubwo wowe akaba arakuvumbuye ku buryo n'ubugome bwese nihazajya hagera mu gihe cy'ubugome cyo gukora ubugome muri internet cyangwa se muri dortoir, yabaga amenya uburyo azajya akukandamiza. Hari ibyo washobora kugenda kujya kuryama ugasanga mu gitanda cyabamenyemo, kuri matora yabamenyeho amazi. Ubwo tugeze muri 1994 nibuka ko indege y'uwari perezida igwa ku itariki 6. Twari mu biruhuko bya Pasika. Ndibuka ko
twarabyutse mu gitondo twari twagiye nari naraye mbimenye mbyutse numva mbona mu rugo iwacu mukuru wanjye umwe wari umucuruzi mbona yishimye afite ukuntu arimo yavuga ati ikinani cyahanutse. Ntabwo nagiye kubona numvise mama amubwira ati nyamara nubwo mwabana mwe nubwo murimo mwishima nyuma y'aha ngaha mwitonde muzi bikurikira burya umuntu abantu bakuru baba bazi gushishoza. Hari abantu baba nyabwenge wabonaga ari nk'abarimu ari abadiregiteri b'amashuri bagendaga bazenguruka mu ngo nijoro kumva ipikipiki iragiye ihagaze ku rugo runuru rw'umuntu wa muntu uzi neza ko ari umutu w'intagondwa ajya kureba ugasanga mwakurikirana mukumva ari mu cyaro twari dufite ukuntu tuzi kumva ubwoko bwe ariko n'ubu ngubu wabishobora kubyumva ipikipiki uti moto iyi ni moto ya runaka ugasanga ni diregiteri w'ishuri wari wagiye gushishikariza ati gahunda umugambi wageze twumvaga ari ibisanzwe wenda yego agisida yabaye indege yarashwe tukumva nta nubwo binatureba ko noneho twari mu cyaro twavugaga tuti buriya binagize n'ingaruka nk'uko ababyeyi bari bamaze kubitubwira twumvaga bireba abanyamujyi cyangwa se abanyapolitiki bitwa ko ari abanyapolitiki bo hejuru. Ku itariki 11 twebwe ku musozi wacu hari umusirikare wari umaze igihe gito yije mu gisirikare yari umusore witwa Batakanwa yagize gutya tubona agarutse ku musozi ahetse ibikapu ariko harimo byaje kumenyekana ko harimo amagrenade imbunda byagiye biba ku basirikare benshi bahise bata urugamba icyo gihe aho byaterwaga n'aho yari arimo arwanira ubwo inkotanyi zabaga zabokeje igitutu. Kuri 11 nawe aratangira gukoresha utwo tunama mu rubyiruko twa bucece noneho bigeze mu gicuku uwari burugumesitiri wa Mugina dushima cyane we wanze kwijanika muri jenoside kugeza nubwo abizize Kariste Ndagijimana aba yabimenye araza aramufata amutwara kuri komine kujya kumufunga kugira ngo uwo mwuka mubi waje ku gasantere kitwa Kabuga twari duturiye twebwe iwacu nuko kujya gukwirakwiza impuha mu baturage bigabanuke. Ababaga baha ibitero ntabwo bizakunda. Noneho ubwo nihuse biza kugera aho badukwirukana mu miryango twese duhungira kuri paruwasi ya Mugina. Noneho mu guhunga tuva mu rugo buri wese yaciye ukwe nta muntu wigeze ajyana n'undi. Twari kubyara nko kuvuga ngo abantu bakuru byarakuvuga ngo byibuze hazagira urokoka. Buri wese nibuka ko iwacu twari abana 8 ariko umwe yari yarashatse atakibe iwacu ubwo n'ubwo twari abana 7 ariko nta n'umwe wajyanye n'undi na mama wa 8 kuko papa we yari yarapfuye mbere yari amaze umwaka apfuye. Noneho ariko hamono umwe wajyanye n'undi twese twisanga twageze kuri paruwasi ariko tuhageze tuhasanga abandi bahageze kare baturutse za Bugesera abaturutse muri komine hano Kigali mu mujyi muri komine Nyarugenge abaturutse muri komine Ntongwe kuko bari bamaze kumenya ko Mugina hari burugumesitiri wanze kujya kwijanika muri jenoside
bose baje bahungiye kuri paruwasi. Ubwo kuri paruwasi hatangiye kuba abantu benshi, minisitiri w'intebe na perezida bamaze gukorera inama muri izo prefecture uko ari 3 mu majyepfo yose. Ubutumwa bwari bwamaze gusobanuka bati ushakwa n'umututsi ntabwo abandi bose mwahunganye nabo ku maparuwasi aho mwahungiye mwese murimo muribeshya mugaruke mu ngo zanyu. Icyo gihe aho twari turi ko twarebaga iwacu hari ku musozi, twarebaga mu ngo zacu tukabona amazu yacu batangiye kuyatwika, ukabona ukabureba nko ku musozi hariya hakurya ukabureba neza, iwanyu bakatwika ureba. Tumva nabibonye, narebaga uburyo iwacu bahatwitse, nibuka ko ari nko kuri 14 bahatwitse. Nibwo nabonye umwotsi ucumbayo rwose, mbona inzu zirarangiye. Noneho n'amakuru yabasangaga aho ngaho bakamubwira bati wowe iwanyu byaharangiye, kuko akenshi gahunda yari uguhera ku ngo zifite abana b'abahungu benshi, abana bize bari mu mashuri. Nibuka ko n'urugo rwacu rwari rurimo, ni nabo basangaga abo babyeyi bari ku marisite. Usanga kuvuga ngo umubyeyi ufite abana bize cyangwa se abana bafite ukuntu bigize, bafite ukuntu bazamutse mu bucuruzi. Kandi nibuka ko iwacu ariko uko twari tumeze, abari bari mu ishuri bari barimo, abo bari barabyirukanwe mu kera. Nibuka ko nari mfite nka mukuru wanjye wari warirukanwe muri ya nkundura yabaye muri 70 na kangahe, kwirukana abatutsi nabo muri za segonderi. Ni ikindi gihe nanone, ikindi gihe mu mateka bigaragara ko byari kugerageza jenoside, abatutsi bigeze kwirukanwa mu masegonderi. Itariki ikomeye rero mu mateka y'abatutsi bo Kumugira muri 1994 yahereye ku itariki 1920. Izo nama za perezida na minisitiri w'intebe b'icyo gihe zirangiye mu majyepfo. Uwari washatse kuduhagararaho burugumesitiri Callixte Ndagijimana kuri 20 baramwishe. Baramubwiye ngo naze mu nama Igitarama, babaha amabwiriza bababwira ko ngo bagomba kwica. We ababwira ko atumva impamvu bagomba kwica abatutsi nubwo atari umututsi we. Abikora nkaho abivuga mu buryo rwose bw'umutima nyawo, nk'umuntu uri mu nama urimo gusobanuza. Barangije bo baramugambanira, ahubwo arimo ataha. Bukeye bababwiye ngo bazane za raporo. Ageze arimo ataha agaruka ava mu nzira, nako agaruka ku Mugina, bamubwira ko sinzi uburyo bamushutse, buryo bamugira inama ngo nicire aho bita mu Ruhango, ngo niho hafi kugira ngo agere ku Mugina vuba. Ariko mu Ruhango hari ahantu hitwa Nyagahama, hari muri komine Ntongwe, ubu ni mu karere ka Ruhango. Ari buze gusangayo inkambi y'Abarundi bari bamaze igihe mu Rwanda. Ahageze asanga bamuteze bariyeri, niyo yamwishe ku itariki 20 z'ukwezi kwa 4. Bukeye bwaho uko twari twarahungiye kuri paruwasi, dutangira kubona ibitero bituruka impande zose. Ibitero uko biza, twebwe turarwanisha amabuye. Ndabwira abantu benshi nti abatutsi mu gihugu cyose bapfuye bishwe kimwe. Akenshi uzasanga barahungiye ahantu ku musozi, abicanyi bakajya baturuka munsi mu gikombe, bo bakagerageza kurwana, abatutsi bakagerageza kwirwanaho n'amabuye. Natwe Kumugira twarabikoze, nuko twabayeho. Kuri 21 igitero cya mbere cyaraje, kirimo n'interahamwe ziturutse muri Taba. N'aba bantu nahoze nkubwira baje mu Mayaga, ari abantu b'abapagasi twabitaga ngo n'abimukira. Kenshi bazaga akaza yaraje aje gupagasa, akagera agatura, akazageraho
akanakira, noneho mwe mwavuka mukagira ngo nawe ni kavukire, ariko ari wa muntu ufite za ngengabitekerezo, wabonye ibintu byo muri 73, akaba yarabonye ubwicanyi bwo muri 59, akaba ari aho ngaho gusa, ari imyaka amaze gusa, ubundi yari yarabuze aho abishyira mu bikorwa. Noneho igitero cya mbere kije kuri 21 twirirwa turwana nacyo. Ubwo hari abantu bakuru wabonaga bavugaga bati uwitwa umusore wese ajya gutera ibuye, habagamo ikintu kimeze cya organisation rwose, umuntu ukabona nk'umuntu w'umusaza arimo arababwira ati mva abagifite imbaraga mwese mujye gutunda amabuye, bagafata nk'abana wenda b'imyaka 10 n'ingahe, njyewe icyo gihe nari mfite imyaka 22, bakavuga bati abana batoya n'abagore mujye gutunda amabuye. Ukajya kubona ukabona nk'umudamu azanye amabuye mu gitenge, araje arunze aho ngaho, n'umwana nawe akaza mu gapira ke, akaza atwayemo, akaza akarunda aho ngaho, ikirundo cy'amabuye kikagenda ubwo kigera aha ngaha. Noneho mu bitwa ngo turabasore twese n'abandi bantu bakuru bari bagifite akabaraga, wari ugikanyakanya muri ayo matariki wese, urumva ntacyo kunywa, abantu wenda bamaze iminsi by'umweru byari bigiye kuba 2, nta kintu cyo gushyira ku munwa abantu barabona, babatesheje ibyabo, ngira ngo byari bigeze naho abantu inka bari bahunganye kuri paruwasi bavuga batari ko n'ubundi mwaretse tukazibaga tukazirya, bamwe baranaziriye kubera kuvuga bati n'ubundi bazaza bahadusange bazitwarira ubusa, n'ubundi ntacyo zitegereje, bataho kugira ngo inzara twice, mureke tuzibage tuzirya. Bamwe bari baratangiye kuzibaga barazirya, ubwo uribaza nabyo byabaga ari ikibazo, kurya inyama zonyine, nawe wibaza ikintu kiri bukurikireho, ushobora kurwara nka diyare nk'iminsi 2 cyangwa 3. Noneho icyo gitero cya mbere turwanya nacyo turagitsinze, cyo kuri 21. 22 nabwo kibigenda gutyo. Noneho ariko uko tugiye kurwana, twaheraga mu gitondo nka 3 turwana nabo, byagera 6 bagashyiramo akaruhuko, bakajya kuruhuka, bajyaga mu gusahura amabyeri ahantu mu madepo, ku dusantere babaga bazi aho bajya, bakajya kumena depo y'umututsi wahunze, babaga bahazi, bagakuramo inzoga bakanywa, ahandi bakaba bari barasahuye nk'ibitoki barataze, bakajya kunywa, barenze bakajya kunywa inzagwa, kugira ngo naho bagaruke bakagaruka babaye abandi bamwe basinze, bameze nk'abantu biyahura. None ariko uko turwana nabo, kuko bo babaga bafite za grenade, bafitemo imbunda, bafitemo n'interahamwe zaje kubaha imisada, bagashishamo bo bakaturasa, ukabona ko tuvuye kurwana tuzamukanye umuntu mu ntoki, gahoro gahoro dukenda dupfa, abantu bacu bapfa urusorongo, kumva ngo ni umunsi ni runaka, ejo ni runaka, uyu nguyu bamurashe mu kaguru, ntago nuvuga ngo mutakaje amaboko, ejo ni muzongera kujyana nawe gutera amabuye. Gutyo abantu batangiye kugenda bagera n'ubwoba. Kuri 23 haza igitero kirareba, noneho cyo bigaragara ko kuko hari haje n'aba basirikare bari biriwe bahahita, bigaragara ko kuko twari twegera umuhanda, byari nko kuvuga ngo aba bantu barangana iki. Ni ibintu wabonaga bipanze neza ku buryo bwa gisirikare rwose, wabonaga bitarwana n'abasivili, wabonaga birwanwa ari ibintu ari bitero bigabwa n'abasirikare. Barabanza bakajya babanza bagakora inama ahantu batureba neza, ukabona ko barimo kuvuga bati kugira ngo bari abantu tuzabafate neza nuko tubanza tukabareka inzara ikabica. Kuri 23 hari banza bataraje, ariko nabo icyo gihe ntihaburagamo utahana, kuko twari dufitemo nk'abasaza bazi kurasa, ntihaburagamo utahana
nk'igisebe cy'umwambi bamurashe nawe ku kaguru cyangwa se mu bitugu ahantu akagenda nawe, cyangwa se ibuye ryafashe nawe akavuga ati batangira nabo kuvuga bati ba bantu b'abatutsi bafitemo imbunda, batangiye kuvuga ngo dufitemo imbunda ngo twahawe n'inyenzi n'inkotanyi, gutyo nabo bakagenda bagiramo ako kantu k'akoba, ukabona babasatira mwasubira inyuma, hagira nk'umwe muri mwe gutera ibuye ryagira nk'uwo rifata ryamufata nko mu gatuza nawe yataka, bo bakibuka baravuze ngo baramurashesha, ngo bya bitutsi bifite imbunda, ngo bifite imbunda ngo inyenzi zabahaye, ntibabyumve nabo bigasa nk'aho bibavanze. Noneho kuri 25 bagiye gushaka ba barundi b'Intongwe, nibwo uzasanga nibo bazanye n'ikintu cyitwa gutema mu mutwe. Hano mu mutwe ufite ahantu hari inkovu y'umupanga, ubu ngubu nkunda kweka umusatsi ukamera ukarengaho kugira ngo kuko ukuntu igaragara iyo niyogoshesheje nkamaraho kenshi mbabona rimwe na rimwe sinkunda, nifuza ko umusatsi wawe umera, kuko kenshi usanga umuntu wese ashaka kugira amatsiko kukubaza ngo aho ngaho wabaye iki, akenshi rimwe na rimwe wenda atari na ngombwa ko umusobanurira icyo wahuye nacyo, atari na ngombwa cyangwa se atari buri gihe ubuntu utagenda ubwira buri wese ngo, cyangwa se bikaba na ngombwa ko benshi uti nakoze akida, ugasanga niyo mpamvu wenda ntakunda ko niyogoshesha nkamaraho. Abo barundi baragenda, ubwo ndavuga abahutu b'iwacu, abo bari basanzwe bari bakavukire bo ku Mugina, n'abo baje gushaka gupagasa, bose bamaze guhuza imbaraga, bagira n'umusada w'interahamwe zikomeye zo kwa Burugumesitiri Akayezu wo muri Taba. Noneho nawe atangira kohereza bisi ziza gufatanya nabo, bagomba kutugabaho igitero no simusiga. Icyo gihe mu tariki kuri twebwe twaharokokeye, n'abandi wenda bari babashe kumenengana, niyo tariki yabaye mbi mu buzima bwanjye. Ubwo igitero cyaje kiza ari simusiga, noneho harimo no kurasa, harimo noneho baturuka hepfo ho barasa, noneho nta kuvuga ngo wisasure kikiriye, atari kuvuga ngo atari kurindira ngo barabanza badutera amabuye, ngo nango bari tubanze tubatera amabuye nabo badutera amabuye, kuko mbere baduteraga amabuye twateraga amabuye nabo bagadusubiza icyo gahoro gahoro, wenda bagateramo nka grenade bigeze hagati. Ariko icyo gihe noneho kuri 25 byaje ari ugukubura, ari ukurasa. Noneho bigeze ubwo kubugoroba nka 11:30 bari badutsinsuye neza, turangiye naniwe, urumva twarwanya umunsi wose, nta muntu uheruka kunywa n'utuzi. Bo baragenda bakafata barataha wabo mu ngo zabo, bukacya bari bamaze kubihindura nk'abaza ku kazi. Uribaza iminsi igera nko kuri 5 kurwanya umuntu udafite icyo ashyira mu nda, umurusha n'ubushobozi bw'amasasu n'amagrenade n'ibiki n'ubwinshi, nabo bari benshi. Byose ubwo urumva ko byarahuraga, ugasanga kuri 25 batugeraho, noneho ari ukutwinjiza mu nzu za kiliziya za paruwasi zubatse aho ngaho. Bamwe duhungira muri paruwasi, hari paruwasi ku Mugina, hari paruwasi icyo gihe hari paruwasi twita ko ari ebyiri, nako kiliziya twita ko ari ebyiri, hari yitwaga ko ari inshyashya cyangwa se inini, hakaba niyo ya kera twitaga ko ishaje cyangwa se ntoya. Abandi bahungira mu mazu y'abapadiri, abandi bahungira muri izo kiliziya uko ari ebyiri. Jewe nibuka ko nahungiye muri iyo yitwa ko ari nini. Ubwo bibaye mu ijoro,
ibyo basahuye barabisahuye mu bapadiri. Ibibazo abantu batinyuka bakajya gusahura, umuntu akajya gusahura agasahura n'ikanzu ya padiri. Ukibaza uyu muntu usanzwe hari nyagupfa n'ubundi nk'iriya kanzu ayitwaye azabigenza ati, azajya yambara he? Barabikoze bajya gusahura za nkongoro zo kuri aritari, abandi basahura ukarisitiya bakagenda bazirya ubireba tubareba gutyo. Noneho barabanza bajya kwica abo muri kiliziya yitwa ko ari ntoya, kuko yo yari ifite amadirishya yoroshye kumena ugahita uteramo za grenade. Barabanza basa naho babatwikiramo, bateramo za grenade, ukajya kumva imiborogo. Twe turi mu yindi kiliziya yabo, kumva abo hepfo barimo barasamo buri kanya bateramo grenade. Noneho inzu kumva yahindutse umuborogo. Twabanje no kugira ngo tugira ngo banahatwitse ho. Noneho baraharangiza, ubundi bahita bajya gusahura mu mazu y'abapadiri, gukuramo ibyo bikoresho nababwiraga no gutwara iyo myenda y'abapadiri, kuko abapadiri bo bari abanyamahanga, bari baramaze kwisubirira iwabo. Noneho twe turaye muri iyo nini, bagerageje kumena urugi rwari rukomeye cyane, turabananiye kuko yari ishyashya, yasaga naho ifite urugi rukomeye. Bagerageza kurutera grenade, urugi rwanga gufunguka, kuko natwe imbere twari twacometse, twari twahuje n'icyuma cyayikingaga n'ubundi. Noneho tubwira n'abagifitemo imbaraga, baraza bose dufata ku rugi, abantu bakajya bafata ku rugi, wananirwa mugenzi wawe akakwakira gutyo. Turaho ngaho, ariko tukumva hanze barimo baravuga ngo mwebwe runaka na runaka na runaka muraririye aba bantu, hatagira uvamo akadutoroka, ejo tuzakomerezaho. Ni nako byagenze. Turara muri iyo kiliziya, tukavuga tuti wenda hari n'ubwo byagera badohoye, wenda batagifite ubukana bwo kwica. Nk'uko bigeze aho ngaho bukeye bwaho ku itariki 26 byabaye kuza gukubura. Noneho baravuga baza biteguye bati ya kiliziya turayimena uko byagenda kose. Bacishije, urabona ikintu cyitwa amakositara aba yubakishije inzu. Bene buno buntu kenshi mu kiliziya buba buhari, buriya butanga umwuka, butuma umwuka winjira mu kiliziya. Akenshi nibwo buba bugize kiliziya, akenshi ari naho wabusangaga hasi, nk'iyo kiliziya bwabaga buri hasi cyangwa se hagati gutyo bwari bwinshi. Burya kubwomora, kubusenya biroroha cyane. Noneho batambuka natwe kugira ngo bashaka kugira ngo bakubitemo abariho basenyera badusangemo. Hakabamo abadamu bari bafite amabase arimo amazi, ubundi nabo bakabamishaho mo y'amazi. Ugasanga aritaje, interahamwe iritaje, tukaba turamukize, agiye kurungurukira ahandi, ariko barimo bararunguruka bareba, bagira ngo barebe abantu bari mu kiliziya uko basigaye bangana. Ukajya kumva umwe aravuze ngo biracyari byinshi sha, ukumva aravuze ati ntabwo tuzi ko tubarangiza. Gutyo turwana nabo, uko bakubita ku rugi barusunika, tugeza dufite tugakomeza tukagerageza. Hakabamo ujya kubona ukabona bakubwira ati njyewe ndanazibukiriye, ndananiwe rwose, nibazi twicire. Noneho nibuka ko bahereye saa 3 bageze saa 6, mu masaa 6 ku manywa rwose, cyagiye ubona izuba ryakambije. Nibwo bari bamaze kubomora kiliziya neza, umuryango wayo. Batugezeho bati musohokemo. Imbere ya kiliziya hari akajaride cyangwa se uducaca turimo umunyinya, ubu ngubu ndawureba, batwicazamo.
atari ko mwese musohoke nta muntu mumanitse amaboko. Badusohoyemo tumanitse amaboko kuko bikangaga ko ngo dushobora ngo kuba dufite imbunda. Dushoreranye turagenda batwicaza muri ako gacaca. Ibuka kuko twicaye, turangije ko twicaye, buri wese uko yicaye inyuma ye hakaba hahagarika umuntu. Bati we runaka icara inyuma y'uriya, barabanza badutwara. Wabaga yambaye inkweto nziza bakamubwira bati mpereza, wabaga yambaye jeans nziza bati vanamo, ugasigara wambaye ubusa ukamuhereza, cyangwa se waba ufite amahirwe ukaba wambaye agakabutura k'imbere ukayimuhereza ukagasigarana. Yabona wambaye ikote ryiza ati vanamo iryo kote ubanza urimpe, gutyo. Barabanza bamaze kuducucuza utwo tuntu twose, imyenda, inkweto, byose, ingofero wenda babonaga cyambaye, bati mubanze mutuduhe. Turatubaha, baradutwara. Barangije kuko umwe muri ba basirikare yahagaze hagati nk'utangiza umupira, avuze ifirimbi, mutangire. Njyewe nibuka ko wampagaze inyuma sinamumenye, ngo menye ngo ni runaka, sinabashe kuvuga ngo sinabasha kumumenya rwose wampagaze inyuma. Nagiye gusa njye numvise bankubise ikintu mu mutwe n'ubwenge. Nongeye gukanguka mu nijoro cyangwa mu gicuku, ubwo ariko n'abandi niko nimo kumva imiborogo. Ariko mbere yaho hari akantu nari nsimbutse gatoya, barabanje baravuga ngo nta muhuta ahangaha wayobeyemo. Noneho barabanje barabeshya ngo abagore ngo batanze humure ngo nta muntu bica, ngo muvemo mugende. Ariko bwari uburyo bwo kugira ngo babavanemo bagende viyoro mugenda, baze kubica umugenda, abandi bababohoze, cyangwa se nta kindi urebye, nta zindi mpuhwe, byari no kubabeshya. Kuvuga ngo abagore ntabwo bakibishe, ngo batanze humure. Nuko barebaga bakavuga bati nta kindi, abangaba turabatwara tubabohoza. Urumva kubohoza icyo bivuze nta kindi ni ukubafata ku ngufu. Barabashoreraga bakabagiza hepfo, mbere yo kumwica bakabanza bakamufata ku ngufu. Usanga umwana w'umukobwa afashwe ku ngufu n'abasore nka 5, kandi babande bafite imbaraga. Noneho ubwo uko bakadukubisa impiri mu mutwe, imipanga, ibibando, uko twese twakaryamye hasi, abandi bo barasa isasu, twese twaryamye hasi, wapfuye yapfuye, utapfuye. Njyewe nibuka ko icyo nibuka nuko ndibuka ko nijoro imvura nyinshi cyane, hari mu gihe cy'imvura yayindi yagwaga itavaho. Nubwo no mu minsi yayindi ingahe nk'inibanza, cyabadukizaga kenshi nuko byageraga hagati turwana, imvura ikagwa, bo yagwa ukabona bariruka baratashye ngo bagiye kugama bakagenda. Noneho bigeze icyo gihe muri iyo mvura ko yaguye ari nyinshi, iriya mvura njyewe yo mu kwa 4 n'ubu ngubu yo twibuka, iyo mvura agiye yo nyibonye nkunda kuvuga ngo ni imvura yanzuye. Noneho njyewe mu gicuku ya mvura yaguye ari nyinshi, uko nakaryamye hasi, naryamye nubitsinda, naguye hasi nubitsinda, ndabyibuka. Noneho uko bagutema bagucoca, sinamenye kuko bancoca, sinabimenye. Icyo gihe sinabyumvaga, nabyumvise iyo mvura irimo kugwa. Noneho njyewe nibwo nagaruye ubwenge, ntangira kwibaza
mpita nibuka ko ari kuri paruwasi bantemye mu mutwe, ariko nkaba naje kumva n'ikindi kintu mu mugongo gisa na kimvurya umugongo, ugiye nkagira ngo ni impiri bankubisemo. Nkoze nshatse guhaguruka biranga, ngira ngo ariko ubwo nashaka kugira ngo ndebe ko nava muri iyo mvura, nashaka no mbigerageje kabiri gatatu, nkibaza ikintu gituma nteguka ngo mfate ngende mbe nacumbagire nasindagira mve muri iyo mvura, wenda njye nsubire mu kiliziya ndebe ko ariho nakugama, cyangwa se njye mu Masaka kugira ngo bataza kugaruka bakansanga aho ngaho. Bigerageje gatatu, nikubise hasi gatatu, nibwo namenye ngo bantemye nyabyo ndindira, ahubwo ndakomeza ndyama hasi yewe ndindira ko urupfu runtwara, ariko bikanga. Ukagerageza no kwisinziriza byibuze ngo uvuge ngo wasinzira nkaza gupfa, nkaza gushiduka wenda ntakiriho narapfuye. Sinzi uko bimera, ariko niba hari haje nk'umuntu akandangiza. Urebye bashaka gucamo kabiri, ni ahangaha ni umugongo, n'ahangaha igice cyose urebye bashaka gucamo kabiri. Ni uburyo bwazanywe n'abarundi bo muri ibyo bice. Burya uzasanga bo bari bafite ikintu wabonga i Burundi bize ngo ugutwi n'inivu. Ibyo icyo bivuze, iyo utemeye umuntu ugutwi aho kugarukira, burya uba utemye uyu mutsi wa hano. Uyu mutsi urimo amaraso menshi ku buryo uba wizeye ko umuntu umwishe neza. Hari abantu bajya basa naho babiganira, noneho bakavuga bati ariko kuki mu majyepfo usanga abantu baho benshi batemye mu maso cyangwa batemye no mu mutwe. Ntibibuke ko ni ubwo buryo bwazanywe n'abo barundi bari barahungiye aho ngaho, n'ibintu bakuye iwabo. Ngo ugutwi n'inivo, batemaga bavuga ngo ugutwi n'inivo. Kuvuga ngo aho ugutwi kugarukira aba ariho wowe numara kuhatema, uzi nubona ugutemye, nubona uhatemye uraba umwishe neza. Nanjye ngira ngo ahangaha muri aka gahanga, ngira ngo nicyo kintu bashakaga, bari bazi ko. Ariko jyewe n'ubundi nyuma kwa muganga nagize ibyago, usanga barambwira ko byageze ku bwonko, n'ubundi ni hahandi. Ni ibintu mporana na n'ubu bikinkurikirana mu burwayi mporana, nuko umuhoro wageze ku bwonko. Ndacyabifite, ndabigenda nabyo bikomere, bana nabyo imyaka 26 irashize mbifite. Naje kugira amahirwe ubwo nsimbutse gatoya, ariko ubwo twagumye aho ngaho tuhamara nk'iminsi, twahamaze iminsi 2. Baza kuhakorera inama, bakajya babwira ibyo bavugaga, bakoresha inama bati aba bantu rero baryamye aha ngaha ni ukugira vuba mukabahamba, kuko hari amakuru dufite ko satelite z'abazungu zirimo kubafotora zikamenya ko mu Rwanda turimo twisha abantu, kandi niba bimenya biraba ikibazo cyane, igihugu cyacu bazagihana. Ngo abazungu batangira kuvuga ngo baduhambe vuba, ubona n'utabona. Noneho njyewe sinegukaga, sinashobora kunyeganyega. Nibaza uburyo nanone hagiye kuba ikibazo cyo kumpamba ndi muzima. Sinzi kwa kundi Imana izakorokora. Umuhungu wari waje mu gitero twiganye araza, kuko nakoze ku buryo nkomeza kubika inda, nkora nkaho ntari muzima, no guhumeka singaragaze ko nshobora. Uwantukaga mu bitugu cyangwa se mu mugongo ntishobora kuba yamenya ko ndi muzima. Isazi zaratumaga, urumva imvura yarakunyagiye, kandi rimwe iragwa mu bisebe. Akenshi rimwe na rimwe hari abapfuye, bari bamaze gupfa, bari bamaze iminsi bapfuye, noneho ni umunuko gusa, biravangavanze. Isazi ziratuma, n'ibisiga byatangiye kuza aho ngaho gushaka kuturya. Ukibaza uti njyewe ndimo mazemo iminsi,
nintangira nivuga ko baravuga bati aba bantu mujye kubahamba, batangira kujya gucukura ku nkengero z'amasambu ya kiliziya. Mbareba jyewe nararebaga nkibaza uburyo bari bunyegure bakanjyana mu mungoti bakandenzaho ibitaka. Ngira ibibazo nkibaza se ungeraho mubwire ngo ndi muzima jyewe ntimumpambe. Nkibaza se nemere bampambe ndeba se, byose ubwabyo nabyo biba ikibazo. Uribaza hagati aho ngaho njya mvuga ngo ni ugupfa igice, kwa kuntu uvuga uti niba nari mbonye iki. Icyo gihe byageze ahantu mvuga nti nk'uyu muntu undi iruhande ubu ngubu yandashe isasu bikarangira, kuko sinashobora kubasha kwirukanka. Wenda ngo meravamo ngo ndirukanka ngo nturumbuke ndirukanke wenda bandase umugenda. Iyo mbishobora nibyo nari guhitamo bakandasa nirukanka, ariko sinari nkibishoboye. Noneho uko bagendaga habayeho akantu ko guca mu bantu babasaka abari bagifite utwenda. Noneho umuhungu umwe aje ansatse asangamo akanote k'ijana aragatwara, ariko yuboye mu kubura usa naho ampereketse. Urumva sinari gukomeza guhumiriza, nakomeje guhumiriza, ariko arabibona ko nsa naho ndi muzima, ariko ahita ananamenya, arampamagara mu mazina kuko nasaga naho ndi ku ruhande ukuntu. Ati uyu ni Marcel. Ndamubwira cyane ntunyice rwose mbabarira, ubona unyica ntunyice nabi, reba uko ungenza ariko unyice neza, nigendere nivireho pfe neza, abandi bari batabimenye bo ku ruhande. Numvaga nashaka kumusaba ngo wenda niba afite nk'imbunda ayindase vuba vuba, mfite mpfa, baze kuvuga wenda aze kureba ibindi bintu abeshya. Arambwira ati rero byabimbwiye nkaho bagenzi yakoze nkaho ku buryo bagenzi be batabyumva. Ati rero gahunda nuko niba wari muzima watwumvaga, gahunda nuko bahamba mureba icyo tugiye gukora. None se shambi genze ati reba uburyo wava ahangaha ugende useseranye, reka Masaka yari nko muri metero nka 500. Ati uyinjiremo, ati niba ubasha kugerayo, ati wenda ndareba uburyo mbabwira ko n'ubundi ari hande n'ubundi wapfuye, bisa naho wapfuye. Noneho uko imvura yari irimo kugwa, nabo barimo baragenda bikinga ku rubaraza rwa kiliziya. Imvura yari mu gihe cy'imvura yagwaho ikagwa ntihagarare, ariko si nyinshi, ariko ntinahita burundu. Noneho jewe nza kugenda nkuruza akabuno, nza kugera mbona ngenda kugera mu Masaka, nahagera ndimo ngenda nkuruza akabuno gahoro. Hari akabuno ngendesha, hari akabuno ngenda nkurura, sindi buhaguruke. Nimpaguruka nabo ubwabyo, ariko ubwo batangiye gukora umuganda wo gutwara bo bahamba. Babona bafite babanje gukuramo utwana two batemye nk'amaboko, ugasanga akaboko kararereta, we bitamubuza bitamubuza kugenda. Wenda bagutemye akaboko ntibagutema akaguru ushobora kugenda, bagutemye mu bitugu ntibagutema akaguru, ntibagutema ikirenge wagenda. Icyo ikibazo ni iki nari mfite, nuko n'urutirigongo ntibyashobokaga. Barutemye, batemye mu mutwe. Noneho ikintu cyari gisigaye cyandamira nako kabuno kagendesha, ngenda ngakurura gahoro. Uko bahugiye mu guhamba abandi, niko nanjye ndimo ngenda ngana ku Masaka.
kubw'amahirwe ngira amahirwe ibaza nka metero 500 kugeza ku manywa nibwo numva ninje muri ayo masaka, namutse umuhanda, yari amasaka ari hakurya y'umuhanda n'ubundi imodoka zisanzwe zinyuramo, mbona ninje muri ayo masaka nyagiyemo, ariko uko nyajyamo ni hafi y'umuhanda by'abatambuka ku muhanda bavuga, ngiye kumva numva baravuze wari uyoboye iyo nama umwicanyi mukuru hari umwagoronome wa komine aravuze ati rero ataba abantu ati ntago kubahamba twabirangiza kuko twari benshi cyane, uribaza ayo makomine nahoze nkubwira twari benshi cyane, ntago kuduhamba ari bakoresha amaboko gusa n'ibyari gukunda. Ati twasabye ko twabwiye burugumesitiri wari wagiyeho wasimbuye wa wundi wa mbere, ngo bari bamusabye ko babwira prefecture ikabaha Caterpillar bakazana abanyururu bakaza kubahamba. Noneho ubwo bwa bwana bwari burimo bwatemwe amaboko, babubwiye ngo nibugende bujye kuri komine bujye kwiryamayo, bazabutwara Croix Rouge iraje izazi butware bajye kubavura. Ariko nanjye ubwo ndimo ndavuga nti nimbona baje Croix Rouge nimbonije nanjye zagenda zasohoka mu masaka ngiye kuri komine kuko yari hafi aho ngaho. Noneho ku munsi ukurikiye imodoka y'abanyururu ibiraje ishorewe na Caterpillar niyo yagiye icukura icyobo aho ngaho, n'abantu njye mvuga ngo banze bataranashizemo hari niko njya nibwira. Ariko icyo gihe nyuma ya jenoside twabashe kubashingura nabwo dukoresheje Caterpillar bataburura turashingura bisanzwe mu cyubahiro, ariko ni Caterpillar yabashizemo ikagenda ifata ikagenda ikanaga mu cyobo, ikagifata ikanaga mu cyobo ikarenzaho ibitaka. Harangije nimugoroba imodoka ya Croix Rouge iri kumwe n'ize y'abanyururu bamaze guhamba baje, yahamagaye ati ariko ngira ngo wari no mu kwabo cyangwa se byari no kugira ngo bavaneho hazindi mpuwe zo kuvuga ngo ni Croix Rouge kugiye kutuvura hari. Nkeka ko bwari uburyo kubwanye niko nibwira ko bwari uburyo bwo kugira ngo bazimangatanye ibyo bimenyetso. Urumva bahambye abitwa ko barokotse ari bazima batapfuye neza, barimo baravuga ngo babatware ngo ikabwayi kubavuzayo, ngo kubajyana ngo Croix Rouge bajyane. Sinjya mbikurura ngo numva uko byahuriranye. Tuje kubona tubona saa ku mugoroba babanyururu barangije guhamba, ni nabo Croix Rouge ibwiye ngo batunage muri ayo makamyoneti yari izanye banage. Ariko ubwo nanjye hagati aho ngaho navuye mu masaka, ubwo nongeye kumva nanone umugongo ugize ikibazo. Birangiye ubwo ko tugeragenda tutaka ngo baryamiye akaboko, baryamiye akaguru, numva twabaga turi benshi. Ikamyoneti imwe igiyemo 20 na bangahe bapakiye inyuma nk'upakira indi mizigo y'ibintu, indi igiyemo 10 na bangahe, indi igiyemo 20, gutyo baratugabanya. Kubw'amahirwe tugera Kabgayi ku bitaro barajujubunya aho ngaho bapakurwaga nabwo banaga nkunaga ibyo bashaka cyangwa se nkunaga ibishimwe. Ndongera amahirwe mpageze mpura n'umuganga, mpasanga umuganga waruzi wacu, ariko ubu ntago jenoside ntiyahigwaga, ntabwo yari mu bahigwaga. Ambonye aramenya, abwira ab'infirmiere ati uriya mwana mu muvane hariya mujye kumuvura, ejo tuzaza turebe icyo tumukorera. Noneho nkizize amahirwe baragenda mu infirmiere aratangira aranyomora. Anyomoye muri abo ba infirmiere bari bahari harimo uw'iwacu
byabaye noneho abo ba infirmieri kubera ko guverinoma y'abatabazi yari yarahungiye Gitarama, abo banyeshuri bigaga ubwo infirmieri ntabwo babashije kubona uburyo, ntibashatse ko babuze uko babica, baravugaga bati nitubica ntituzabona abatuvura. Barabaretse bagumamo aho ngaho bakajya bavura, bamwe bakavura ari ukwihisha urumva, cyangwa bamwe bakajya bavuga bati uwo bigaragara cyane ko mu maso ko ari umututsi, wowe ujya ukora ni mu ijoro gutyo, bakamuhisha, bagenzi be bakamuhisha gutyo, abandi bakagurana. Noneho cyewe nza kwisanga ngira amahirwe muri uko kumvura. Wa muganga aranaza bukeye aradoda mu mugongo, agerageza kudoda, mbaye aho ngaho. Ariko muri abo ba infirmieri hakabamo uw'iwacu waje kuvura mu barwayi bari aho ngaho, aramenya, aranamvugisha. Nari mvuye mu Kinya, aramvugisha, ndimo ndavuga kuri za 30 z'ukwa kane gutyo, cyangwa itariki ya 1 z'ukwa gatanu gutyo kabiri aho ngaho. Kwa gatanu kose nkubaye aho ngaho, ariko nabwo kuba aho ngaho muri ibyo bitaro by'i Kabgayi ni ikibazo. Ni ukuvuga ngo ni ahantu byageraga nijoro abasirikare bakaza kurobamo abarwayi bakihumeka, abarwaza, abagemuriye n'ubundi abarwayi basanzwe barwaye izo ndwara zisanzwe jenoside yasanzemo nabo bapfiriyemo, bakaza kubatwara mu gicuku. Noneho nibuka ko iyo bageraga ku gitanda cyanjye, kubera ko nari mfutse hafi umubiri wose, baravugaga ngo uyu nguyu ariko ngo wowe ntarara ni hahandi, twikomereze ngo yibakereza mureke twigendere. Noneho mbaho umunsi ku munsi gutyo. Wa infirmieri wacu ariko nawe akajya yiba imiti, akaza akamvura, akaza akanyomora, yagira n'icyo abona cyo gufungura akanzanira gutyo kugeza ku itariki 2. Ariko uko turwariyemo twumva amasasu aravuga ari menshi cyane, tugiye twumva rimwe inkotanyi zishobora kuba zari zigeze hafi, twumva hari harwarimo n'abasirikare babandi bakomerekeraga ku rugamba ba Exfare, bari barabazanye aho ngaho muri iyo sare. Twumva barababwiye ngo umusirikare wese uri aha ngaha ngo hanze hari bisi ngo agende bajye kurwarira ku Gisenyi. Kumbi bari mu nzira barimo barahunga, barimo inkotanyi zabokeje igitutu, zigeze hafi nuko twebwe twari turi waye tumvaga tutari tuzi amakuru yazo. Noneho ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu nagiye kubona mbona muri sare aba infirmieri nka 4 bansanzemo, bati va ku gitanda, bantereka kuri burankari, bati inkotanyi zaje. Nuko nguko ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 inkotanyi zifashe Kabgayi. Jewe ubwo batujyana mu mahema, batoranyamo abari bakirwaye cyane, babashyira ukwabo, abo bari bakivura, abari bamaze gufata agatege borohewe nabo babashyira ukwabo. Noneho turaye aho ngaho muri ayo mahema. Bukeye abasirikare bari aho ngaho baratubwira bati rero, baraza babwira abari bashinzwe kutuvura bati aha hantu hashobora kuzabera imirwano, nimushaka munahave kuko Gitarama yose yari itaravamo. Bati mubatware ku bitaro by'i Nyanza. Badukubise muri burankari ngaya makamyo ya Croix Rouge, badutwaye ku bitaro by'i Nyanza. Naho mpageze gutyo noneho cyagiye mwumvaga abafaransa ni bamwe arigeze kumva igihe abafaransa bazaga nabwo baje batangiye kugwa muri zone turquoise, babaye benshi. Baravuga bataha ahantu naho hashobora kuzabera imirwano, mureke aba barwayi mubatware ahantu i Bugesera. Hari ahantu
bubacishije Rwabusoro. Ubwo urumva kuva i Nyanza guca kugira ugere Bugesera ni uguca ku kiraro cyitwa Rwabusoro. Ku bahazi ngira ngo barahumva cyangwa se barahabona, bashobora kuhatekereza bakahumva. Njyewe badutwara muri iryo joro muri ayo makamyo iyo Croix Rouge Seychelles, Croix Rouge mpuzamahanga, nibwo badutwaraga muri ayo makamyo. Noneho ikiraro kubera ko Exifari bari baragiciye, inkotanyi zicyubaka nazo huti bakora ku buryo twambukiraga bashyizeho imbaho zo kwambukiraho ku buryo nta modoka yambukaga. Twageraga hakuno, abazungu bo muri abakozi ba Seychelles bakabashyira hakuno, noneho bakabambutsa n'intuza, bakabambutsa n'ibirenge kuri burankari, bakagukubitaho bagafata babiri, umwe imbere undi inyuma batwaye. Urabizi ko kundi ingobyi y'abarwayi baba batwaye, bakakwambutsa bakaguhabo hakurya, gutyo hakurya bagapakira izindi modoka. Tujyanye ahantu hitwa Iririma. Iririma ni muri Bugesera, naho hari ahantu bari barashyize amahema yo kurwariramo. Naho hose tugenda dusanga inkotanyi zarafashe, umuhuyemo bakaguhumuriza. Ahangaha ni naho iyo mageze mbona n'uri umwanya wo kuvuga ngo reka mbone uburyo nshimira inkotanyi ko akaba muririmbyi wavuze ngo n'ubuzima nizo zadukije zaturokoye, na n'ubu ngubu ugiye ndazishimira rwose. Icyo gihe nyuma yo kuva ku Mugina, nyuma yo kuturokora kuri tariki 2, batujyanye aho hose muri ibyo bitaro. Urumva ko ntacyo batakoze rwose kugira ngo tugire tubeho. Nibuka ko ndumva muri make Iririma niho umuntu yatangiye kubonana n'abandi bantu, mukabonana, umenye ko urwariye aho ngaho akaza akagusura, ahubwo ati dutangira kumenyana, dutangira kubwirana abarokotse abatararokotse. Ariko ubwo ngubwo nagezeyo n'ubundi ntangiye kujya bampagurutsa bakanyana ku kazuba, nanjye nkajya ngendera ku rukuta, nkaba nakwijyana kuri toilette gutyo ntangiye kugenda noroherwa gutyo gahoro gahoro. Bose baguye kuri paruwasi, keretse umwe wari wabashije guhunga, mukuru wanjye wari wabashije guhunga agana nawe Kabgayi, bamutwikira Igitarama ahantu hitwa mu cya kabiri, bamutwikiye kuri sitasiyo. Gusa amahirwe nuko nagize nuko nyuma mu gihe cya Gacaca bamwireze, bandangiraho najya gushakira, ndamushaka ndamubona, ndamushyingura. Nabyo mbishimira Imana ko namubonye nkamushyingura. Ariko bose bari mu rwibutso rwo ku Mugina. Usibye ko ukurikije uko rwubatse urwibutso, tujya tuvuga ngo niyumva itubikiye abacu, kuko wenda ubwo buri uko ubushobozi buzagenda buboneka gahoro gahoro bazagera aho ngaho. Ababishinzwe wenda barakora nk'urwibutso nk'uko twajya tujyayo buri gihe, n'abuzukuru bakazajyayo bakajya babona aho ba sekuru na ba nyirakuru babitse imibiri yabo ibitse, ko bagenda bigishwa ayo mateka. Kigali yavuyemo kuri tariki 4 z'ukwezi kwa 7. Noneho ariko Kigali ivamo inkotanyi zifata Kigali, bikavugwa no kuri radiyo Muhabura. Tutangiye no kumva aho n'abanyamakuru bakoraga radiyo Rwanda, nibwo twahise twemera ko igihe twari twahageze aho ngaho Iririma, twumvise ko ubuzima bwagarutse. Ariko noneho uko aho twari turi za Ririma, aya makuru yajya kugeragaho bakavuga ngo hari abantu barimo kujya i Kigali. Ngewe numvaga ngeze i Kigali, kuko nari narahabaye igihe kinini, nashobora kuba nahita hari abantu mbona nkavuga nti wenda nibo nzabamo, kuko sinibazaga nti se nzasubira he. Sinumvaga ko nazasubira iwacu, naribazaga nti nsubiye n'iwacu sinabona aho kuba, kuko bari baramaze gusenya.
byose ntiwibazaga ibintu byinshi cyane bikakuyobera. Ariko naramaze kugaruka naje kubona hari ukuntu ujyaga ukumva nk'aho ngaho baravuze abasirikare bakavuga bati habagaho ibintu bita ibibari, ariko ubwo ni uburyo abasirikare babaga bakora transport bava nk'i Bugesera kaza i Kigali, bitewe abandi bose nabo hakaba n'abantu baturutse za Kigali baje gushaka imiryango yabo, bakavuga bati umuntu bo bakiriho batahuye n'ibikomere, bakamubaza bati runaka ari he, bati numva bavuga ngo ari Bugesera ahantu bitiririma, ukabona baje gushakana, wenda akaza kumushaka avuye i Burundi ahungutse afite imodoka, ati narinje gushaka umwana wo kwa masenge bambwiye ko ari ahangaha, bati meze gutya na gutya, noneho nza kubona nanjye imodoka ivuga ngo ije i Kigali, nije niyemeje kuvuga ngo ije i Kigali, ariko ubwo ngubwo ndagenda nta kibazo, ikibazo mfite gusa ni ibisebe byari bitarakira neza, ariko byari kuzagera wenda bigakira, kuko sinari n'abaganga bari barambwiye bati imiti isigaye cyangwa se kuvurwa gusigaye, komorwa gusigaye kw'ingenzi, aho uzajya ubona ibitaro cyangwa se ahantu bavura wajya ujyayo ukagenda bakakuvura nta kibazo. Noneho abantu bampa lift baraza bangiza i Kabuga, ngeze i Kabuga hari mukuru wanjye wari waragiye mu gisirikare, wari uri mu gisirikare, yumva amenya amakuru ko ndiho, aza kunkura i Kabuga anzana i Kigali ahantu muri famiye, ambitsayo. Bigeze mu kwa 9 ndakeka, kwa 9 nibwo hasohotse itangazo rya leta yari yaramaze kujyaho, mu kwa 7 yari yaramaze kujyaho, kirabone kuri 18 leta y'ubumwe yagiyeho niba nibuka. Noneho baravuga bati mu kwezi kwa 9 nta guhagarara amashuri, mu kwa 9 mu kwa 10 amashuri azatangira, ku bari bari basigaye, kuko twari dusigaje igihembwe kimwe ngo turangize tubone diplome n'ubundi, ati amashuri yisumbuye azakomeza. Noneho njyewe iyo famiye nari ndimwo bakajya bibaza bati se uzajya kwiga umeze gutya, ariko umuganga witwa Kanimba niwe nari ndiho, n'ubundi niho nari, iyo famiye nari ndimo, ni umuganga yari yarakomeje kujya mvura gahoro gahoro. Noneho amashuri yageze arambwira ati rero ati no kujya kwiga nk'abandi, yabonaga ko nshobora kugenda gusa. Ubwo icyo gihe abigaga normale primaire nibo bigaga, kuko muri secondaire nize normale primaire, bagiye batubwiye ko tugomba kujya kwiga isave, ndakijya kwiga isave nk'abandi. Kwa 12 gushira baduha za diplome abanyeshuri b'icyo gihe bari bahaye akabyiniro ngo ni diplome za Merci Kagame, kuko uribaza kwiga ukwezi kumwe, ariko n'ubundi bararebaga ugasanga ni nk'amashapitre nkangahe mwari mushigaje, mwari mutariga, kandi igihugu cyari gikeneye kongera ubuzima kugira ngo bongere babone abantu bitwa ko barangije kwiga byibuze bagiye mu buyobozi butandukanye. Gutyo turize tubonye diplome. Mu kwa 10 baduha diplome zacu, cyangwa mu kwa 12 gushira baduha diplome zacu, ukajya ujya ahantu ukigunga ukavuga uti se iyi diplome nyice wimara iki ko nta muntu ushobora kwereka. Gutyo nk'ubwo nibuka ko nagarutse i Kigali muri iyo famiye nabagamo, nkomeje kuhaba. Noneho bigeze aho ngaho
bigeze ku mwaka ukurikira, umwaka ubwo wahise ushira, bahita bavuga bati na za kaminuza zigomba gutangira. Urebye icyo gihe kugeza aho ngaho umuntu atagombye kurondogora, ubuzima bwari bwagarutse. Kwiga yisumbuye birarangiye, icyari gisigaye no kuvuga ngo ndajya muri kaminuza cyangwa sinjyayo. N'ibyo ngibyo naje kujya muri kaminuza, nabwo ari gukora bya bindi nahoze ntangiraho imbere nkubwira tutaratangira neza ikiganiro. Njyayo nabwo ari ukwiheba, ari ukuvuga ngo reka ngerageze byo kubura aho njya, mvuga nti reka njye kwiga ndebe ko bishoboka. Mu by'ukuri nagiye kuri kaminuza arakuvuga ko ariko byashoboka, nakwigayo n'icyiciro kimwe bigakunda. Gahoro gahoro ukagenda ugahurayo n'abandi bantu, bavuga warumbaje uti ubuzima bwaje kugaruka gute? Nuko wahuragaho n'abandi bantu umvaga wari wenda ari wowe wenyine warokotse, wagera ukabona undi muntu nawe warokotse ufite ibikomere wenda rimwe na rimwe birenze n'ibyawe cyangwa bingana n'ibyawe, mugahozanya mukavuga mukibwirana, ugasanga we n'uw'Ibutare wowe uri uw'Igitarama, muhuje amateka mukaganira. Tukagira abavandimwe nabo bari baturutse i Burundi, Bugande, Tanzania, gutyo nabo tukaganira, bamwe bakaguhoza, kuguha za pole, bikagenda bikubaka gutyo no kwibuka byari bitangiye gufata umurongo. Noneho ntibuka ko noneho icyo gihe najyaho, ni nabwo ARG yagiyeho muri iyo myaka yakurikiye. Urumva ni nko kuvuga ngo duhozanye, twagiyemo ari nko guhozanya abanyeshuri barokotse jenoside. Byari uburyo bwo kwisungana kugira ngo turebe, nabyo ngira ngo mu byanyihije ARG nayo yambereye umubyeyi. Bikira nawe dukora nyine tujya muri ARG, urumva nayo ni uburyo bwo guhozanya byabayeho, ku buryo byaje kugera ndangije aho nari ngarukirije amashuri, ndangije nshatse akazi. Ari nabwo naje no kujya mu itangazamakuru nyuma bya bindi bya 2001. Akazi ka mbere nakabonye muri 1999. Muri 2003 ntibuka ko naje aribwo nashatse umugore. Ubwo mfite umugore n'abana 3. Umwana wanjye mukuru ni umuhungu, ageze arimo ariga segonderi, ari make shimira leta, ari make yafashije kugira ngo mbashe kubaho